Amaye nka. Yego sha. Yo we mana we. Mwongera wote uri wakameje. Rekera sha, rekera. Reka tuyungure. Akira. Ongera amasha. Ushyiramo utundi duce sha. Umuro. Yo we. Uzabyare muheke. Yo we. Mubareba bareranywe. Ingo sha, bareranywe koko mwana. Kamariza nkutuye ikibaya. Yego disi. Fata nanjye tuguse. Yego sha. We. Mbega amasengesho we. Amaye. Narababwiye. Ariko muzi ko muri Bibiliya bino bintu byari byanditsemo. Byari byanditsemo ko ku minsi w'imperuka abantu bazatangira kurya inyama nawe zibahaye. Yego pe. Aka ni akanyarwanda. Aka ni akagande. Noneho nubwo muri Tanzania. Wowe urajya ubwo muri Tanzania? Sibyo? Wowe urajya ubwo muri Tanzania? Noneho njya kujya ubwo mu Rwanda, wowe ujya ubwo muri Kongo. Ntabwo najya ubwo muri Kongo. Oya. Oya nano. Nese none tuvuga ko ntabwo najya ubwo muri Kongo. Reka. None se ubu buri kureba nabi ubwo ni ubwahehe? Ndajya umunyarwanda. Umunyarwanda ubu buri kureba hejuru. Ubu bw'amaso ariko buba bwava n'ubwo mu Rwanda hari se cyangwa n'ubwo muri Kongo. Ariko ubu n'ubwo muri Kongo. Sibyo? Tumanze. Uzi ubwenge. Nzi ubwenge ndi cyangwa nzi ubwenge. N'abakwe bari. Cyangwa nzi ubwenge. Nawe terura wumva ukuntu nzi ubwenge. N'abakwe bari. Nzi uko nari ukuntu miye. Ngo ni gucya ngo nzi ubwenge kora ko miye. Ndashaka ngo mfite ubwenge nawe kutukuta wumve. Byatangiye kwirobana. Bigiye kwirobana. Ntabakwe bari. Uzi ubwenge. Uzi ubwenge. Uzi ubwenge Rubanda. Twumva n'amahato. Kandi uzi ubwenge. Uzi ubwenge. Abantu bari gucya. Sibyo avuga ngo se abantu barashya ngo uzi ubwenge. Nese njye twambwiye ngo nzi ubwenge. Uzi ubwenge nyine ariko kubera kuko kerayo. Niba n'amahato. Uzi ubwenge ariko. Zagiye. Tangira ujye. Tangira ujye n'amababu yajye byose ubwenge. Njye ntabwo najya buno buri kundeba nabi. Ngenda bijya byashiririye. Wabuze inyama. Oya ngenda bijya byashiririye amaso yavuyemo. Raka. Uwamira ibi bintu bikajya mu nda biri kukureba gutya nge. Oye. Nawe uraseta ko nge ntabwo. Biraryoshye. Biraryoshye nyine. Iwe mwa. Nge biri kundeba ntabwo nabigera karaka. Yewe. Ubwo ntabwo uri kumva biri kukujya mu kanwa mwa. Nawe uri kurya iki? Uri kurya iki? Vaho. Vaho. Kuramo vaho. Ubabantu urababaje. Nese ubonye bangahe? Ubonye bangahe? Nabanye 28 bari kuvuga ko ibintu byakemutse. Ariko se nimba nasize miliyoni 100. Nanasize amababa 105. Mwasanze uwo urinda uri kwa nuko umuntu mwogeze ujya gahungamira. Yego. Turi kugabana. Nandi soni mufite mwebwe. Ewe data we. Ubu mugenda umuntu yibanira imari ariko ubu bunuza ubu buhungambeba bwatubutse nako bwatubye kuko bwari bwuzibase none ndebera tuvuyemo ubwo tuko ngubwo wavuga ngo ubwo wahashye ubuhe? Wahashye ubuhe? Nahashye ubuhe kari amahirwe y'Imana yatuzaniye inyama zidahenze. None Imana niyo yabufashe. Miliyoni 1 200. Oya. Buretse 1 2 3 4 5 6 genda gake. 8 9 10. Wowe uri kubara iki bwari wamubaza? Yegora. Ubwo wariyo wamubaze wowe? N'ubu ntabwo mubara. Kugira ngo njye ntabwo najya ibintu bimeze gutya. Kare wamunyu uri he? Hano wamunyu hano. Unkuriremo sha amacupa. Wamunyu. Yego sha. Yego oya byarangiye. Ay. Nkubwira uri kumva umuriro watse. Umuriro watse? Ahubwo ikibazo macari nuko atari kugira iki? Agiye kuzana imari humura. Mwambwiye ko mwaraye mugize. Imari zo zirahari. Imari rero byacamutse. Imari yo irahari. Uzi imari dufite? Ni imari ijyana mu. Imari, numve ngo hari ikintu cyitwa inyama hano. Inyama. Nana busheri nimwe yagira inyama nk'izo dufite uyu munsi. Bivuze ngo bakazana shama bazaba bari ngore bazarya. None sinakubwira karamakanya. Nakubwiye ngo uyu munsi ni umunsi wa mbere w'ibyishimo ubaho ugenda ukubona. Kwisi kuko tugiye kurya ikintu cyitwa inyama. Inyama koko. Ariko sha warasenza. Warasenza bakisha. Uretse macara azazana imari urebe. Kuko namahaye iminota ibiri ngaba agejeje aho ngaho. Cyane umuriro sha. Ni baba we. Nushaka kuba wishimye uri guseka. Kuko imari tugiye kotsa hano. Aye nka imari dufite iteye ubwoba hano. Uretse urajure umuriro ni kwake vuba vuba cyane giye. Ayi bambaye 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 bambaye. Ayi bugwe. Niko sha. Nyagasani. Genda umurebe umbwire Salimani. Ubwo ndaje sha. Mutabuka mu rutarashira rero. Zani mari. Salimani sha. Ndaje. Mama yewe. Mutabuka rwose. Byakunze. Ayi bambe. Igeze hano inyuma intebe sha. Igeze inyuma ho gatoya. Sha. Tebuka sha. Umuhigo wabonetse. Wabonetse sha. Tebuka. Ayi bambe. Ubushyizeho kabe Ibibazo byashyizeho kabe gacamo kagize. Turebe ko twagira inuza. Dore batangiye kugira. Imana abaye imana. Agashara nakwaseka nguririwe nakwaseka nguri cyo kujya sha. None bambwiye ko mujya mukunda gusenga. Gusenga nime byambe. Musenge mwihe Imana. Mujye mu nsengero musabe. Ati shyiraho imbabura uzabona icyo kurya sha. Gira mwana. Uzabona icyo kurya. Reka nanjye nongere. Reka nongeremo ikibatsi. Nureba. Shyiramo umuriro sha. Gira bana tunganya. Umbase. Tutizimbya mu magambo. Reka dutegure inyama di. Ingo. Mutegure papa dushyire. Imana yaduhaye sha. Ahubwo se sha. Mugire vava mutamena imari nyinshi. Yewe zishizemo pe. Oya ntabwo zishizemo. Uziko ikiro kivuyemo. Uyu munsi twarose humura. Uziko ikiro kivuyemo koko. Abakazana barye. N'ababibi barye. Abakwe barye. Mutumire n'abashyitsi. Yewe. Mushyiramo duke tuba turi gucana umuriro gurimo sha. Mushyiramo duke tuba turi gucana. Yego sha. Yewe bana we. Mwongera mutundi umuriro hano wakameje. Rekera sha, rekera. Reka tuyungure. Akira, ongera amasha. Ushyiramo utundi duke sha. Umuriro wa. Yewe. Yewe. Shaka muri kuzana byatuma. Byose ni bijya mu nda. Yewe, byose bijya mu nda. Shyiramo dukeya sha, shyiramo dukeya. Shyiramo dukeya muhungu. Nyama barye. N'abakazana barye. Maye mutumire na baba n'abantu bari hirya. Nabo birire rwose. Shyiramo dukwisha. Ongeza mu dukwikora. Yewe we, imari hano nizo gusa. Kandi narabwa ati inyama igihe cy'imvura. Inyama ni inyama. Buriya muno harimo kiri kiganza hejuru mwereke. Muyungururire mu kiganza. Muyungurure baba mushyiremo. Nizera ko akafura karuzura. Kuramo kino kintu. Yego. Mushyiremo. Turimo kuyungurura. Shyiramo sha. Akira. Yewe. Umva ko uko mwigenga. Rero turabasaba ubukwe bizagenda neza. Izi nyama tuzazigurira hehe? Kandi nayo nababwiye ngo imvura izagira akamaro. Mugaseka. Oya amasengesho arafurana. Uwiteka yatwumvise. Hajya muno bashyiramo n'ibitunguru. Kunda Uwiteka. Muno bashyiramo n'ibitunguru. Ntarya ntacyo uzabura. Kumva. Muno shyiramo umuriro sha, shyiramo umuriro. Ikibatsi sha. Shyiramo ikibatsi. Kuko izi nyama zipfubye byapfa. Ewe we. Ayi bambe. Yewe we. Ariko buriya Imana igira neza. Imana igira neza. Tujya ubuntu bugacya bukira. Tukajya. Ikira di, sukira manze. Kumva amasengesho. Shyiramo umuriro budapfuba kuko bupfubye. Umuriro ikibatsi kiri kuzamuka. Gahu. Hajya ubwo ngubwo. Umuriro wagiyemo. Umuriro urimo. Shyiramo sha. Shyiramo umuriro wowe. Muzabyare muheke. Aya si amababa. Aya abakunzi banyu. Aya mababa nayo barayarya. Ibyo nibyo biryoho. Ego sha. Ariko sha, uzi ko watetse kuva kera koko. Yewe we. Kumenya byinshi. Ntabyo. Aya ni amababa. Nta mababa. Ibyo bivuye. Oya. Bivuye. Nta kibazo twamaze ucukutse mwana. Urimo muduhumbya ariko ucukutse neza. Shyiraho umuriro utavamo. Yewe we. Muzabyare muheke. Yewe we. Mubareba bareranywe. Ingo sha bareranywe koko mwareranywe. Kamariza nkutuye ikibaya. Yego disi. Fata nanjye ncugutse. Yego sha. Yewe we. Siko ndi gushya mwa. Uyangiye burangiye ntabwo ndi guteka cyane. Ariko wowe urabizi. Yewe. Nagerageze. Iyo sosi ije mu sosi cyane. Yewe mara. Arisha ubunyobwa. Reka nkwereke. Iyi sosi itaza gupfa gusa. Bakira amakunzi. Yo gushoba. Kuramo. Minjira nanone ariko. Minjira n'ahandi hose. Ongeramo gake. Gubaye mwinshi. Ntabwo guba mwinshi ongeramo gake utashirira. Izi nyama ko zaba zipfuye. Wowe utashiriramo. Ariko ntacyo sha. Ukaragamo nka gutyo turebe. Yego. Sha. Yewe data we. Mbega amasengesho we. Amaye. Narababwiye. Ariko muzi ko muri Bibiliya bino bintu byari byanditsemo. Byari byanditsemo ko ku minsi w'imperuka abantu bazatangira kurya inyama ntawe zibahaye. Kumva cyane. None byatangiye n'imperuka murye. Murye. Kuri. Shyira amakunyu. Komeza ukarange. Ubu muri kureba nabi. Ubu muri kureba nabi. Dore buno muri kureba nabi. Bukaranga amaso gaturumbukemo sha. Yego. Ntabwo nabujya buri kundeba. Reka da. Amakosa. Aka gafite ijisho ngirigiri. Yawe data. Karebera ku ruhande nk'ikiraro ufite. Yewe. Akoze ikintu gihari. Yewe. Sha rwose nakubeshya. Bino bintu muri Bibiliya byari byaranditswemo. Kuko umunsi w'imperuka ubuhungambeba buzahaguruka tugafata amasafuriya n'amasafuriya. Ku munsi w'imperuka. Byanditse muri Zakayo 2:2 kugeza ku murongo w'icyatanu. No kugeza reba ikibatsi sha. Yewe. Acanye umuriro kunusa. Reba akaboko. Iki nicyo bintu igicana. Reba akaboko. Urafamije ya none. Ku munsi w'isoko ihene irabyibuha. Bawa sha. Kutajya kubujya butarasha. Shyiramo umuriro kana akagera. Akagera kabaye gakeya. Oya se kandi. Koramo wumve sha. Oya banza ukarageta. Buretse. Njye ntabwo nabujya buri kundeba butarapfa. Raka. Aka gafite impembe. Njye ntabwo nabujya buri kundeba butarapfa. Mumbabare. Ariko sha mwashoka koko ubu njye shyiramo ikibatsi. Ikibatsi aha. Ikibatsi kirimo. Kita gukoranya. Ubu ngiye muri kureba mukabana njye natinyuka kumera bino bintu biri kundeba bitangiye guhumura. Reka. Bigeze mu nda se bikahabona ariko murasetsa koko. Bikabona icyo barariye. Ariko muzi ubwenge ndabikaranga paka amaso yose avuyemo. Bikabona n'ukuntu ari umukara. Murya mushoke mwambwira ngo njye bino bintu. Uzi ko muri harimo n'ubwo mu Bugande. Yego pe. Aka ni akanyarwanda. Aka ni akagande. Noneho nubwo muri Tanzania. Nubwo muri Tanzania. Wowe urajya ubwo muri Tanzania. Sibyo? Wowe urajya ubwo muri Tanzania. Noneho njye njya kujya ubwo mu Rwanda wowe ujya ubwo muri Kongo. Ntabwo najya ubwo muri Kongo. Oya. Oya nano. Nese bamwe tuvuga ko ntabwo najya ubwo muri Kongo. Reka. None se ubu buri kureba nabi ubwo ni ubwahehe? Ndajya umunyarwanda. Umunyarwanda ubu buri kureba hejuru. Ubu bw'amaso ariko baba bava n'ubwo mu Rwanda hari se cyangwa n'ubwo muri Kongo. Ariko ubu n'ubwo muri Kongo. Sibyo? Ubwo uzi ko ubuhungambeba bwo mu Rwanda bukiri buzima. Reka mbere. Muri kumva? Reka dukore resitora. Dukore resitora? Reka duhemukire ubukwe dukore resitora sha. Dukore resitora se koko? Banywere. Ikiro 200. Gerayo. Muri resitora unaweza ugiye gucuruza inyama zacu koko? Yego. Ibi twatwabuze ko turabicuruza. Turagira iki? Turabigira ibingibi. Yewe we. Vangamo. Yewe we. Yewe we. Kubumenye ubwo kujya bwo turabumenye. Uretse. Iki? Uretse sha. Gira amaraso atagutarukira. Karaga nubwo buri kundeba nabi bureka amaso gavemo mwa. Gira amaraso atagutarukira sha. Karaga ubwo buri kundeba nabi amaso gavemo. Zunguza nawe zunguza. Yewe we. Zunguza. Ndeko bareba atagira ubumira ndabazi. Muri kumva? Baretse sha. Baretse hano bari gukuramo amababa. Hano bari gukuramo amababa. Sha dusanze. Zunguza. Zunguza sha. Nakibura amasengesho gakore. Zunguza. Zunguza wowe. We. Yego. Yego. Sha. Tubanze. Nzobwenge ndigushya ngo nzobwenge. N'abakwe nzobwenge. Nawe turumva ukuntu nzobwenge. N'abakwe. Nasi uko narakunumiye. Ngo ndigushya ngo nzobwenge kora ko miye. Ndashaka ngo mfite ubwenge nawe ko tuguta wumve. Byatangiye kwirobanura do. Bigiye kwirobanura. Ntabakwe barye. Uzi ubwenge u Rwanda. Kumva n'amahato. Kandi uzi ubwenge. Uzi ubwenge. Abantu bari gucyawa. Sibyo avuga gasa. Abantu baracya ngo uzi ubwenge. Nese njye sombye ngo nzi ubwenge. Uzi ubwenge nyine kukubera kuko kerayo. Niba amahato. Uzi ubwenge ariko. None se nawe cyo gusuguza ubwenge. Kata. Umbase. Ubundi baravuga ngo ubwo buri kukureba harimo nubwo muri bunyoro ndagasa ubwo buri kukureba nushaka witonda utagwe ariyo buri kumureba none umana tuzunguza yego shaka zana nkwereke zunguza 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 uri kumva ameze gute bimeze neza Ubunyarwanda nibwo buryoshye gusa ubwo muri Kongo burabihe yakada ubwo rero nafu reka kubura amakuru ariko amakuru yego ubwo cya ubwo muri Kongo buri zo kuburiramo bwose bundi ku bunyarwanda sibyo cyugusa ubunyarwanda bwose nimuhinduka ubunyarwanda turakubwira kiramo yego cya harabura gato ngo ubunyarwanda bwose yego buri kuba ubunyarwanda sabaye ubunyarwanda noneho dukore mu bintu binuza ariko sha dore ubu ngubu bwanze gushya wajyana ubwo mu Burundi tubuze utuvuta sha utuvuta tubuze sha umva ibanga rihari tubuze utuvuta mwana oya muri ntabwo ashyiramo amavuta urakaranga ugashyira amavuta akaba karimo ahubwo twongeramo umunyu niyongeramo akagera gakeya cyane yego jya wumve ashyira mu wiki ndahi kuko urakaranga amababi agakavamo ubundi amababi atavuyemo ntabwo waba bwagahiye cyangwa someka muriro hejuru inyama zisigare muriro hejuru inyama zisigare inyama zibonetse indimi zirahinduka yarekuye pe canamo amababi agarigara narabivuze shanga ngo ku munsi w'imperuka ubuhungame buzaza tuzadufata tuzajya ariko buriya nenafashe bwije bumwe bareba bwije ninde wabwibye none nafashe ubwuzuye ibasi nini none reba ubuvuyemo gusa ndakubaza ninde wabwibye ntabwo burashya ntabwo nakuyeho ko haje amababa kuko zo hakaza amababa gusa se ndakubaza ubwo ninde wabwibye rero reka mbabwire twumvikane imari wowe uzuvuga ngo babwibye twumvikane ibiki ubu buhungambeba bwari bwuzuye ibasi nini tubishyize mu isafuriya muriyeho bwose bararigita ubwo se wambwira gute ntabwo byakunda reka wowe nande none ubwo wariye bwose bugiye hehe wowe nande wariye wajyagaho waduhenze ubwenge nabahenze ubwenge navuze ko ubundi baraye babwibye abantu bose uyu nguyu waduhenze ubwenge none se tuvuge ko bunganya gutya kubera kubukaranga gusa arega wabutungyemo amavuta canamo turabisobanura nibwo nasigaramo buke nyine ubwo ndabona njye nyine mwebwe murasigaramo nta kintu muriye mubabare karakaraka njye ndafashe ubuhungambeba bwuzuye ibasi yose hejuru none reba ubuvuyemo ngo urabujya nande njye nyine dore muno harimo n'akandi kantu ko mu ntuza ndetse mwereke ntabwo ni akantu ko mu ntuza kuramo kano kantu ko mu ntuza ako ko mu ntuza za telefone utetse na telefone ubuhungambeba buzi ikoranabuhanga bahuza ewe uzi ikoranabuhanga sha sha wacanye amasha cana umuriro nkore amasha uri kuzamuka cana umuriro cana umuriro nkuremo kano kantu ewe manza wumve ko umunyu wagezemo neza uyu unambwe ngo acanemo none kuza kumva ko bwahiye koko wakitonda biryoha bisangiwe harimo n'ibindi biri gukora ndi gushisha numva yewe ubushisha buri kumanuka mu mutima ni ukuri nakubeshye pe ibi bintu njye sinabijye biri kundeba nabi kandi do ni ukuri nta kibazo biri kundeba nabi mu mutima ndabyibuha wumve oya byibuha pe buri kundeba nabi yewe we zana tuvange zunguza ariko rero mwankambaniye sha twarasenze ko njye ndi kujya kubujya se nkabona buri kundeba nabi mwe mwabujya mukabona nta kibazo gihari nigo gomerezaho iyo bukurabye nawe fasha mukarange nanjye bureke kundeba nabi nawe ureba nabi yego nana nikarangire sha mwe muri kubukaranga ngo bukomeze mundebe nabi birangire njya mbwiriwe ntabwo byakunda byose ni ibi kumva nibukureba nabi nawe urebe nabi hari ibi nibikubita nawe uguture mwitonde udakora intombe oya. Ntabwo dushaka inombe. None njye ko narajya uri kundeba. Ni gake gake. Ni gake gake. Njye Kinyarwanda cyaba katono katono. Mucana umuriro uba mwinshi rero. Ngizo laba katono. Akatono kagenze wa. Umva rero nkubwire. Umva ikintu gihari. Buriya ubu ngubu ngiye butangiye gushya. Ngo burahumura abantu bose bakabimenya. Ubwo uragira ngo Kamara amanuke. Ntabwo twaba. Nibyo ushaka. Waramenyeye. Wamenyeye gutanga inzoga. Gutwerera ibintu. Zahumura bakarya bakarangiza bagataha. None ngo tukarange genda umva nkubwire. Umva nkubwire pe. Uri kumva? Wowe genda ujya ku muhanda. Uri kumva? Aha. Ubaze umuntu ngo uri kumva iki? Uri kumva? Niwumva ari kuvuga ngo hari ikintu kiri guhumura. Ubwo ngubwo nyine uze guhita umenya ko ibintu utangiye gukora. Ngende. Genda ujya ku muhanda ubaze umuntu ngo uri kumva iki? Niwumva bavuze ngo ibintu biri guhumura nyine ubwo baraba batangiye gushya. Niko babigenza. Isafuriya shanyu basigira. Shaka mbazi sha. Oya genda. Oya basigira sha. Yahumura ntacyo. Ariko sha. Koko sha bashuka kujya kureba abantu ngo bari kumva sha. Genda koko basigira isafuriya. Genda ubabaze. Shaka mbazi sha. Mushuma cyane ko nkozi mwana wa mama. Weho. Nese ngiye ibintu ntabwo nabijya pe. Ntabwo nabijya. Bitarahumura ntabwo nabijya. Oya sha. Ariko genda ukora. Koko mungambanire sha. Twabanye koko. Cyagenda ujya ku muhanda. Ngende. Ngende pe. Murabyemeye. Nge ntabwo njye none n'ikimenyimenyi. N'ikimenyimenyi. Nge sinjya njya ubuhunga. Na murye pe ndagiye. Murye. Kare. Murye murangize. Sinjya njya ubuhunga mbeba. Ndagiye. Oya humura urasanga uko buri. Wenda sikububaze. Bayububaze. Bayububaze. Sikububaze urebe. Kamwe, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 aha reka ngende nkuba. 20 40 60 80 120 425 82 680 1,000,000 1,200,000 1,300,000. Irekera ugenda baze. Ariko ubura 2 1,410,000 urasanga byatunganye umwana. 411 1,412. N'amababu yabara. Ndasanga n'amababa yavuyemo ngo twaburiye. Amababa. Bara n'amababa. Ibaba rimwe, ibaba amababa 2, amababa 6, amababa 8, amababa 15, 18, amababa. N'ubundi wikirushya amababa ntabwo tuyajya. Wowe se wabaza inyama. Amababa ntabwo tuyajya. Genda ujye ku muhanda babwire. Amababa ni 105. Ushake nk'abantu 10. Genda ubabaze. Ushake nk'abantu 10 ubaze. Genda ubaze amababa. Wowe genda ubaze abantu ngo muri kumva iki. Ushake 10. Uva hano. Aka kamwe kari kumbarisha nabi, aka kamwe kari kumbarisha nabi reka ngakuremo. Asigare 1,100,000. Ako kari kukubarisha nabi. Ntacyo genda ukari. Asigare 1,100,000. Ushake nk'abantu 10 ujye no kwa kare no mu ngose ujyemo bataza kudutaka. Ubabaze ngo muri kumva iki. Amababa 100 nangahe? Na 10. Na 5. Inyama 1,100,000. Ari kurangaho ni imwe. Ngibi ntabwo nabijya biri kundeba nabi wa muntu. Ariko se ko mbazi. Genda ubaze abantu ngo muri kumva iki. Niba kubwira ngo ibintu biri guhumura amenye ko ibintu byatangiye gushya. Hose ucemo. Uze tujye. Ucemo hose. Ahubwo nu zagiye. Tangira urye. Tangira urye n'amababu yajye byose ubigenge. Ngiye ntabwo najya buno biri kundeba nabi. Ngenda bijya byashiririye. Waguze inyama. Oya ngenda bijya byashiririye amaso yavuyemo. Rakarakaraka. Ubu wamira ibintu bikajya mu nda biri kukureba gutya nge. Oye. Nawe urasetsa ko nge nawe. Biraryoshye. Biraryoshye nyine. Iwe mwa. Nge biri kundeba ntabwo nabigera karaka. Yewe. Ubwo ntabwo uri kumva biri kukujya mu kanwa mwa. Nawe uri kurya iki? Uri kurya iki? Vaho. Vaho. Kuramo vaho. Uba abantu urababaje. Nese ubonye bangahe? Ubonye bangahe? Nabanye 28 bari kuvuga ko ibintu byakemutse. Ariko se nimba nasize 1,100,000. Nanasize amababa 105. Mwasanze uwo urinda uri kwa nuko umuntu wogeze yagahungamira. Yegora. Ntabwo uyu yariye. Amaso aze mu kirere. Amaso zana tubare. Abe ndebe. Uretse bara. Uretse yewe. Akako kari kundeba nabi n'amaso yakanutse n'ukuri kw'Imana ntabwo nagaye. Yakanutse yire. Nge namwege namwirobanura. Ngesha. Iki se iki? Nge basigire imana shaho. Ibyanyu nabivumbuye. Kira hano tugabana. Ewa umvivute. Njya kureba abantu. Ntutugabana iki? Umvivute. Vanamo umuriro sha, vanamo umuriro sha. N'ubundi yagira ngo twariye se ubu. Ashanje aza kubavumbura. Nimwe murota buri gihe iyo habaye ubukwe sha. Buri gihe mwatetse murambwira ngo ninjye. Wajya ko. Ntabwo twariye bwinshi. Ntabwo twariye bwinshi. Baramurosha. Ntabwo mwariye bwinshi. Reka reka. Baburya se. Usibye ibirusha bibiri yariye byonyine. Ntabwo yariye. Shyira hano. Dore shyira. Utamena. Sha. Wowe ushaka kujyana agasafuriya. Amavuta sha. None ushaka kujyana agasafuriya sha. Akosa baragakomba. Yewe ntago bakomba. Gerageza. Reka. Gerageza. Aha, tugiye kugabana rero. Komba se mutaza kumena ariko. Urundo rukunagaho ngaho ruri kwicaga abantu. Utaza kumena we. Wowe rura rukwirujyana kuzana umwotsi bagira ngo utaza kunyiba turi kugabana. Nandi soni mufite mwebwe. Ewe data we. Ubu mugenda umuntu yibanera imari ariko ubu bunuza ubu buhungambeba bwatubutse nako bwatubye kuko bwari bwuzuye ibasi none ndebera utuvuyemo ubwo tuko nguko ngo ubwo wahashye ubuhe. Nahashye ubuhe kari amahirwe y'Imana yatuzaniye inyama zidahenze. None Imana niyo yabufashe. 1,200,000. Oya. Uretse 1 2 3 4 5 6 genda gake. Wowe uri kubara iki bwari iyo wabubaza? Yegora. Ubwo wariyo wabubaze wowe? Nubwo ntago mbubara. Kugira ngo njye ntabwo najya ibintu bimeze gutya. Kare wamunyuri he? Zana wamunyu hano. Unguriremo shama. Wamunyu. Sha. Muri oya byarangiye. Urugera ni sawa. Iyo bagiye gutahura bahimina wapi. Ngo wabishyizemo ugiteka kugira ngo bishyane. Byahiye. Wajya. Ngaho nagamo. Ushyira imbere yawe gutya. Ushyira imbere yawe ahangaha. Ari njye umunyu mwinshi se. Ari njye umunyu mwinshi. Umunyu mwinshi. Ushaka gushyira mu wicida. Ndakaswingingira. Aho ngaho ntari mwese nabashyiriye. Sha bayashe ko turakora ibifungo cyane. Turakora. Harimo n'inyogezo. Ndako mbaza yongeze. Uyu turawiyongera. Ariko murasetsa koko ye. Ubu muri kureba mukabona njyewe nono muragabanya gutya. Ari no kujya kubifunga. Gutya mwaba munyibye. Reka twitegereze neza hatagira uwiba umuntu. Hano muri gutsindagira. Aga nkore ikirusha kimwe. Aha. Kandi inkoni zirakumara. Kandi urakubitwa n'ukuri kw'Imana. Ukomeza kuzana ubwenge bwinshi. Uretse njye mbereke. Zari ubwo mwariye njye nari kujyaho. Ninde wakubujije? Ninde wakubujije? Mwebwe se ndababwiye ngo wari uhaze. Muceceke. Aha ngaha naho hakora. Kumva? Aha. Itonde tubare neza. Ninde wakubujije? Itonde tubare neza. Kutabakubita. Aha ngaha naho hakora. Njye ninjye ndagabanyeka. Ndakora. Ntabwo wowe urajya ubu ngubu uri kumva? Ubwo noneho tugiye kureba ubu ngubu uri kumva? Wowe kubera ko wariye bwinshi uri kumva? Turakuramo ubwo wariye dukuramo n'ubusigaye turebe ngo turajya ubungana iki. Kuramo ubwo nariye ufate ubusigaye ukube 5 ugabanye 25 42 ubone igiteranyo. Igiteranyo cy'igisubizo ubone bihwanye kangahe? Igiteranyo cya byose urajya utungura. Igiteranyo cya byose urajya. Igiteranyo cya byose dufate koko dufate mu ntoki. Mundiriye ku nzira. Oya mundiriye ku nzira sha. Iki ni igiteranyo cya byose n'ababa nagiye no gucunga abantu nyine wabacunze koko ariko wagiye uriye bwinshi. Igihugu noneho igiteranyo cy'ubu ngubu noneho uyu nguyu yariye bukeya kumva uyu najya ubu ngubu uri kubwira nde noneho ubu ngubu ukora ko n'ubusanzwe ntabwo nigeze njyaho noneho ndajya n'ubu ngubu. Ubu bwose ni ubwanjye. Ariko ufite ingufu. Ufite ingufu. Yewe ubu bwose ni ubwanjye. Banza ukore hano mwere. Banza utarure utegesha. Banza utarure utegeze mwere. Ubu bwose ni ubwanjye. Ntabwo twavuze ko ubwo mu Rwanda bwose ari ubwanjye. Urukumva? Mwebwe murajya mvuga muri Kongo nubwo wenda aka ngaka kari kayobeyemo nako muri Kongo wenda nako mukajye naka ngaka ni akanyu. N'amababa ni ayawe. Sawa safuriya wigirayo. Amaraso atahita. Safuriya igiraho amaraso atagutarukira. Igiraho pe wowe yakoze. Igiraho ngaho. Nuko. Nimba wumva udafite urutege. Urumva ufite urutege. Ndimo neza. Urimo neza. Numva udafite urutege uze kuvaho amaraso atagutarukira. Hirya. Irya. Ajye iki? Ibeshye ugiye. Irya ariko. Ibeshye ugiye. Irya nkwereke. Ku nyama nahize amakosa. Irya. Itonde. Ntacyo irya wivuga nawe. Agushuke. Agushuke. Irya cyangwa amaraso agutarukira. Sinjye ubuhunga mbere bari. Abagabo reka nkwereke ikintu ba. Abagabo iyo badapfuye amafaranga, iyo badapfuye umugore, bapfa inyama sha. Irya ngenda. Reka nkubwire. Nagushuka. Irya. Nagushuka ukajya. Nagushuka ukajya. Pe. Urabujya ariko ari ubwa nyuma. Urakwanga. Irya nkwereke. Niwanga bwose ndabu. Ufite ingu irya. Ndabujyana. Byose ndabimena. Ndabimena. Bimene. Nimurunga mume. Nimurunga wewe. Reka dukemure ikibazo nk'abantu b'abagabo. Bimene. Oya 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 watuhemukiye. Kugira ngo ubumene watukubita shama. Ariko kumva. Nge namo ndazo umujinya byose ndabimena. Oya pe, oya. Nakuntu kuramo ubwo wariye. Kuramo ubwo wariye. Ni 25 muvande. Ni 25. Kuramo ubwo rw'ingu yariye. Ni 12. Oya, subizaho. Subizaho byose ndabimena. Byose ndabimena. Utu twaguye aha. Aho kugira ngo mujye bw'iki kundusha byose nabimena. Ukumva? Gereka mbabwire rero. Kuramo amababa umuntu. Kumva? Wowe ufashe umugabane ku mababa. Ndaza kuvuga ngo nabagabanyije nabi. Amababi yariye singuba kigukuye. Oya ntacyo waba. Amababi yariye inkubira kwasa mwana. Nabusubize. Wowe kamanza magabanya amababa. Inyama turazigeraho nyuma mubanze mugabana amababa. Ya. Cyangwa se reka mbabwire. Rwose mubujye mu micyatanu. Rwose mubujye mu micyatanu. Utanga ideni. Yego, utanga ideni. Burya sha murye. Icyatanu ubwo ni icyatanu kuri buri muntu wese. Murye. Icyatanu kuri buri muntu wese. Inde nande? Wowe ni nguyu. Wowe ni bitatu. 750 nanjye 750. Mupfe kujya. Mupfe kujya. Kuko nge ibi bintu biri kundeba nabi. Turaguze reka nkwereke. Ntabyo kuroga byabiri. Nabanza sogongera washa. Banza usogongera washa. Koresha umuco nyarwanda. Iki kintu kiri kundeba nabi ntabwo nakijya nawe nakubeshya. Cyangwa ubireke. N'ibitureba. Yewe nta inka. Ubundi twaguze kumva. Katwizigame. Kuko ejo ushora umuntu w'umugabo ntaga byuki. Muranyishyura bitatu. Rekera ubwo ngubu. Angera naturusha. Angera. Reka babwire rero. Shyiraho. None ubwo ubushatse wowe wataha amafaranga uzagabana kwa kabiri. Agera ongeraho n'utwo turahabana sha. Shyiraho. Nese byose kamubiri yaba utaranyishyura amafaranga. Ange yakira. Shyira hano. Akira fata. Ubwo byose murabiriye. None twanagenda fata. Byari yishizemo. Akira. Sawa muramuka kandi mwirirwe. Murajyahe. Gabana mutugende. Murajyahe. Ariko reka nkwereke. Nyine murajyahe. Ndababaza ngo murajyahe. Akira ngo. Ngiye reka mwe mutamaye amafaranga ngiye kugurisha kuri indi soko bisanzwe ngiye mwana mbona ngo mushaka. Yego ngukisha. Ntabwo ari kugucika imari sha. Kugurisha kuri indi soko risanzwe sha. Tugurisha imbawe. Ufite n'umunyu. Ngo tugurishe iki? Imbabura. Umuntu ari kugucikana inyama ngo tugurishe imbabura. Sigarane habari koko. Habari. Umuntu atwara inyama ngo sigaranye imbabura na habari. Pe! Nyatamukurikiye ngo mutsinde cyangwa. Ndakumugarura rero. Ndaba ndinze. Ndamwica kabona.